Urashaka inyogosho imeze ute? Bakogoshe Tyson. Imeze nk'iyo yawe. Yeee, ni Tyson! Eh? Mumvire ku mugabo. Urashaka inyogosho imeze ute? Izamutse hejuru. Kanwaho. Bari kuvuga umugabo wawe nabi se. Bambire ku mugabo. Bari gukoma amashyi kubera inyogosho ashaka. Bagenda harimo abanyamarari bamushaka. Uretse kumwogosha ngo tubanze twumve, urashaka inyogosho imeze ute? Tyson. Insokoza izamutse hejuru. Vuga Tyson. Insokoza izamutse hejuru. Insokozo? Izamutse. Uwo musaza koko ni Tyson. Insokozo ubwo bayita Tyson. Tyson. Mm. Tyson, reka mbanze mbaze uno muntu icyo batamutwaye imbere. Ngiye ngo ndi umukecuru ngo nimvemo. Areka abaye cyoke umwaka bya. Ariko ntumureba wowe. Ushaka umusoma nawe abari no kumwogosha se? Nyine. Reka n'uwawe. Uyu ni uwanjye. Ni bucura mu bagabo. Mombebe sha. Iyi ni inkogoto sha, iyi ni inganzo we. Ngo ninyi? Ni inkogoto, ni inganzo iyi ngiyi. Nyagasani. Nganzo we, uri inganzo koko. Yego. Nganzo we, uri inganzo koko. Yego we. Nkogoto we, uri inganzo koko. Yego Vuga ku cyuma we. cyanjye we. Cyuma. Cyuma we. Cyuma. Inganzo, Cyuma. Cyuma, uri cyuma. inganzo. Cyuma cyanjye. Urakaraba Imana, Imana yanyihereye. Yego we. Akaraboneka taha katuhiwe. Yego. Ndakuhiye. Ariko burya rero sha, uzi ukuntu wabaye. Ego ko yewe ugiye kurongora koko, ugiye kwiye, ugiye Nawe kwerekana. usetsa kubi. Ariko sha, ako nyine Asetsa ikibazo. kubi. Buriya mukobwa neza byare kuriya nahiya kare. Ni ugusenga ntabwo. Nugu? Ni ugusenga cyane. Kubera? Kugira Imana yitambike nyine bya bigore bya ni bimwe birungarunga. Kandi ikibazo cyabo niyo babanyambuye ntabwo babatunga. Reka da, ahubwo babonye iboro. Ngo guki? Babonye ni iminsi mikeya, ubundi bakamukubita muri cercueil bakajya gushyingura. Vuba vuba. Erega ndabikubwiza ukuri, ntugenda kubeshya. Ntabwo ari uwa Ntabwo wongera kumubona. Niko. Iyo bamutwaye? Uyu ngo bahamagaranye ahubwo kabaye. Gute se kandi? Umugabo wanjye birarenze. Ku mugabo ngo ngwiki? Umucongo uko bayita, bawita mama yake. Umucongo wahita? Mama yake. Mama yake. Mama yake. Ubutaha ni ukuvuga ngo ninzajya njya kukogosha, nakubwiye ko iki gikorwa ari igikorwa ngarukamwaka. Sanga so wankize. Urumva? Ubwo nindamuka nongeye uzambwira uti nshyiraho umucongo witwa Mama. Ubu basaze. Mama ngo yake. Ngo? Ngo mama yake. Mama. Ngo mama yake niko maje avuga. Inyogosho bayita? Ngo mama yake. Oya. Buretse gato, buretse gato, inyogosho bayita? Reka numve iye. Buretse gato, mbwira inyogosho bayita. Ngo nyikose yake. Eh? Ngo nyikose yake. Inyogosho bayita Tyson, umucongo bakawita mama yake. Yego, inyogosho bayita? Dayizoni. Inye? Dayizoni. Da. Dayizoni. Umucongo bakawita? Ngo tuve yake. Inyogosho bayita? Ngo mama yake. Mama yake. Mama yake. Hanyuma umucongo? Yiziye mu gikundi cyabo. Babwira uti mbarimo mbazi sha. Ha! Oya rata, nayo kwibwiye, uzi ko ntabeshya kandi uzi ko ntari umugome. Dore nguyu ngufashe byonyine nta kuvuka kuburana. Yegereza akamikoro babwire. Ngufashe. Gusa ntabwo byajyamo muri kumwe. Biri kujyamo, byihorere. Uyu yabikingirije. Birajyamo, byihorere. Ngufashe. Bimwe byayo mujye umujyana he wagiye gukunda abandi. Sondoje ugaga kuri kamera. Namukunze bareba. Ngwino ngutere ikosano ryumve no mugera umwe gusa. Ngo gwiki? Wambukane rwose ujyane igihumbi n'igihumbi, urakina ubonye ibyo ukina nabyo. Uwo mwajyanye mwaramugaruye, uragira ngo n'abanyaboneho uwo mwatwaye mwaramugaruye. Sibyo? Urabyutse igisebo cyawe igihe abagabo mwatwaye. Bihorere, bihorere, twikomere. Ubonye ibyo ukina nabyo. Ashaka kugutwarira umugabo ngo. Wapi, nibagenda ibyo nabimenye mumujyana se ngo mumutunge. Ni Barata mama yake, mama yake, ndakumva. Ni umugabo bamushakaho iki? Mm? Umugabo wawe? Bamushakaho iki? Kuki batamutwaye atariyogoshesha? Babonye bakubiseho. Ataniyogoshesha ngo Babonye bakubiseho. Aravote. Bashyizeho Tyson. Cyangwa nturabibona? Ariko ubundi impaya. Ibi ni byo. Ntabwo uribona ukuntu uri gusa. Bavuga ngo. Hahiye. Ntabwo uribona? Nabibonye. Kandi utari kwireba. Indorerwamo nayo nari nayo nabona. Ubu ni njye ndorerwamo yawe. Cyane. Urabyumva gute ndi ndorerwamo yawe? Cyangwa aba ari amasegonda ubikubwira. Egera hano, haguruka. Mpaguruke. Haguruka umwegere. Amasegonda yakubwiye ko yakurebeye. Mwegere neza. Uri kubona bimeze bite Tuba gutya? ndimo guseka ahubwo. Gutya bamwogosha uri kubona bimeze Ni gute? Tyson. Special. Egezaho akamikoro. Ni Tyson special. Tyson? Special. Tyson? Special. Tyson? Special Tyson special. Si? Tyson special. Ubu urimo urumva sho. Urabona sho abagore bakurwaniye. Naho ndagukura hehe? Ndagukura he? Uramukura kandi uri kumureba. Kutambwira se. Ubwo kuko chéri urabyemera kujyana? Arongo ucikira. Chéri urabyemera ko abagore bakujyana? Kare bazabaza inyoni. Mwana. Barababeshye. Umuntu ushaka kunjyana yabituruza he, yabiturutse he? Yabituruva he, yabituruva he, yabituruva he, Yabituruva he. yabituruva he. Yego yego. Ni. Yabituruva he. Wazabaze n'inyoni. Ngo yabituruva he. Bazabaza inyoni Subiramo. cyangwa intashya. Intashya bayibaza gute rero? Intashya niyo iza ikahita iza yagogeraho ikahita yenora igenda umuba ibabi. None rero yabivana mu zihe nzira kugira ngo aze Amasegonda reka aye kuvuga ngo kumwogosha kumwe. Ariko se we simbona ubwanwa kutabakuyeho ukaba nk'uri ubwanwa bw'umugabo bitewe n'iki? Njyewe? Ese sindi umugabo? Vuga ngo karimo akabandi isubira nigendere. Aga? Karimo akabandi isubira nigendere. Akahe? Uyu mugabo wanjye mumugize mute? Uyu bamutware bya bigore byanyu bintware umugabo. Nde byananiranye bya bigoryi. Ese njye hari umugore Ibigore by'ibigoryi byamubonye ngo biramutwara. Ko yaravuze ku mugabo wawe wari umumizi. Yapfa ahubwo. Ngo iki? Ntabwo ujya kurega ndi iki? Namwijyane so ujya kumujyana kuri ejo ni namwikoreye ko komba ndeba batananga umugabo wawe mwana. Erega iyagukanze ntibintu urugero iyagukanze ntago ibinuru. Nge narakanzwe ifite ibyankanze buriya. Kituko yavuze ngo iki? Ni kidumu ngo twarakanzwe. Ninde? Ni Gitoko. Ni Kitoko ni kidumu. Ni kidumu yavuze. Ngo iki? Ni ayifatishe fresh. Ayifatishe fresh. Cyane ayihagarike neza yiconge neza rwose. Bagiye kugushyira ku cyangwe kabisa. Cyane. Baza kwiteresha icyangwe. No kunshyiraho icyangwe rwose. Use n'ujya iwanyu bazakumenya. Aha, Imana niyo izabindeba. Ntabwo bazakumenya. Ntabwo bazamenya. Kubera ko ugiye kumforoma. Ngiye? Cyane rwose. Ngiye? Kumforoma. Ngiyewe? Cyane. Ese ningire kukogosha? Ntabwo unyogosha ariko ni bimubwiye ati nyabone mushyira habona muvane mu mwijima umushyira habona. Mushyire ku cyangwa. Imana rwose ikongerere. Nyagasani. Agushyire kuri show. Dore ngo mushyire kuri show. Kuri show yumve. Shoni igice. Yumve show. Cyangwa ni kuri showbiz. Ni showbiz. Ni kuri showbiz. Showbiz. Noneho bazanyicira nzira. Wabonye Tyson? Nzirinda kwicarana nawe. Reba Tyson. Alright, reka mbasuhuze mbahe ikaze mwebwe mudahwema gukurikira ibiganiro bya Rukundo Empire. Ndabasuhuje kandi mbahaye n'ikaze mwebwe mwakoze subscribe murabi ngenzi. Yego yego. Twagarutse. Wabonye ko igikorwa kiri gukorwa aha ngaha uri kubibona gute rero? Iri ni iterambere nyine ryacu twateye imbere hari ikindi se? Twateye imbere hari ikindi. Wabonye ko umuhigo tuwihiguye? Murahiguye n'ukuri kose ntabwo. Yegereza akamikoro neza tubashe kuvugana n'abantu. Ntabwo ujya ubeshya ibyo uvuga ni ukuri Empire. Hanyuma rero narakubwiye ngo ngomba kugaruka aha ngaha tuje kugira ngo babagire neza mujye iwabo umusaza musa neza kumva none nazanye umuntu noneho ugira ute ubogosha mukagenda mugira ute musa nabiki dusayangana ibyo bita mbere na mbere uriyumva gute rero? Bimeze neza cyane rwose dufite show ibintu byose bagiye gushyira hasi urashaka inyogosho imeze ute? Bakogosha Tyson imeze nk'iyo yawe. Ni Tyson. Mumvire ku mugabo urashaka inyogosho imeze ute? Izamutse hejuru. Bari Ariko bari kuvuga umugabo wawe nabi se. Bambire ku mugabo. Bari gukoma amagi kubera inyogosho ashaka. Bagenda harimo abanyamarari bamushaka. Uretse kumwogosha ngo tubanze twumve, urashaka inyogosho imeze ute? Tyson. Insokoza izamutse hejuru. Vuga Tyson. Insokoza izamutse hejuru. Insokozo? Izamutse. Uwo musaza koko ni Tyson. Insokozo ubwo bayita Tyson. Tyson. Tyson, reka mbanze mbaze uno muntu ugiye kukogosha, mubaze niba yizi. Tyson, bimeze bitari ku bundi wowe? Bimeze fresh kabisa. Amazina yawe wenda, kugira ngo n'umuntu udukurikiye ushaka kuzajya kumwogosha mu rugo kugira ngo bigende neza. Uravuga ureba hari imbere. Okay, amazina yanjye ubundi nitwa Felix, niyo mazina yanjye niswe mazina n'ababyeyi banjye. Ariko urabizi nyine iyo tugeze ku mihanda hari ukuntu tugenda twiyitirira nyine amazina nyine ari aho nyine tw'utunickname. Ku muhanda. Yego. Aho ngaho rero iryo banyita Ferrari. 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 Ferrari, none se makuru? Amakuru ni meza. Umeze neza? Meze bo. Hanyuma ukorera he, kugira ngo yenda mbere yuko uza no kogosha uyu musaza, kugira ngo abantu yenda badukurikiye, ku muntu wenda wifuza kuzajya kuba wamwogosha nko mu rugo iwe, ibyo bintu, ako kazi niko usanzwe ukora n'ubundi busanzwe? Aka kazi niko kazi kanjye kuva kera cyane, nka imyaka irenga 10. Irenga 10. Ho gato, yes. Hanyuma utubwiye yuko witwa Ferrari. Ferrari, izina ryo ku muhanda nyine turya aka. Hanyuma se yenda mbere yuko tujya kure, twerekeza mu rugendo rwo kugira ngo wogoshe uyu musaza, Nsanzwe mbibona cyane cyane akenshi, urumva n'aba bantu ni abafana banjye muri make mbere na mbere, ewa. Mbese uri umufana wabo? Ndi umufana wabo ubundi. Ubwo rero umuntu waranganirije uti twajyana ahantu ukanyogoshera abantu bafite ikirori bazajya kwiyerekana, tubyita kwiyerekana muri famille. Ndavuga nti noneho rero ntago nzaza nk'ikiraka, nzaza nka ya mpano nyine, ndabafana na Urabafana mbese, uri umufana wabo mbese, urabakunda cyane. Following. Okay, voilà. Hanyuma rero ku muntu yenda wifuza nko kuba yakenera ko ushobora kumuha iyo serivisi, ukaba wajya nko mu rugo iwe ukaba wamwogosha cyangwa se ukamwogoshera abana, yakubona gute? Muri make rero iyo serivisi umbajije neza cyane. Mfite ahantu nkorera muri make babita ku Gasima. Ku Gasima. Ariko noneho bayita home service, naje kukwirebera nk'uko naje aha ngaha, urabona ntago ndi muri salon cyangwa muri barber shop. Ubu naje kuri terrain. Waje kuri terrain. Icyo gihe ibyo ndanabikunda cyane, nibyo nsigaye nikorera cyane. Wowe urampamagara kuri 0 Hanyuma nk'iyo uje kuri terrain nka gutya, uje kumwogosha, bya biciro byo kuri salon cyangwa se bya biciro wari usanzwe ukoreraho ku Gasima aho ukorera, ntabwo byiyongera ku buryo yenda hashobora kuba hakwiyongeraho nk'amafaranga menshi? Urumva ibyo byo ni ibisanzwe, buri wese wajya kumpamagara ababizi. Home service nyine urumva aho mba nkoze icyo bita kukuvuna amaguru. Ubwo mbese ni delivery y'umusatsi. Mu Kinyarwanda kukuvuna amaguru, hatagira ubyumva nabi wenda, kuvuna ntabwo ari bimwe byo kurwana. Urumva mba ngusanze mu rugo, ntabwo wirirwa ukora urugendo utega ngo uje kundeba. Oya, njyewe ndatega nkaza nkakwirebera. Ukamuvuna amaguru. Ubundi kwanza nkakora ikinzanye, nkakogosha ushaka urumva kogosha bigira Reka tubyite ko ama étape. Nshobora kukogosha gusa nkigendera, nshobora kukogosha nkanagushyiriramo ibyo bita Black shampoo. Black shampoo, full Gutera produit. Nuko wabyumvise. Yego, utuntu nk'utwo ngutwo. Reka mbabwire kare nawe unyogosha, reka mbabwire kare nawe unyogosha. Hanyuma rero uno musaza ashaka ko umwogosha ngo inyogosho ngo bita ngo Tyson. Tyson, iyo nyogosho urayizi? Tyson ndayizi cyane. Muze, urumva iyo nyogosho Tyson ariyo ushaka? Ni cyane. Niyo rwose nshaka, Tyson. Tyson, dusobanure iyo Tyson ukuntu iba imeze na chéri we kugira ngo abyumve. Aha Tyson ni inyogosho iba ifite agasatsi hepfo kamaze gasa nk'akamazeho, ariko ubundi urumva ishobora kuba iy'umusatsi mwinshi cyangwa iy'umusatsi mukeya. Ahubwo arambwira ku mugani ni iya mukeya, ni iya mwinshi. Uramuya mwinshi nyine, si umusaza? Ni iya mwinshi, ni iya mukeya? Ni iya mwinshi. Ni iyamwishe. Umukeya niwo mwiza njye numva. Gakeya cyangwa gakewe. Kubera ko Gake. hejuru ukuze cyane kandi hano imbere ufiteho n'uruhara, bakagushyiriraho gakeya. Mu mpande mukeya. Ngo bakogoshe Tyson y'umusatsi Uringaniye. uringaniye. Yego, wayumvishe ko ari Tyson Ibyo y'umusatsi. byanwa biveho. Ah, nabyumvise kabisa. Ubu tugiye gutangira rero igikorwa cyo kugira ngo bakogoshe. Cyane. Ubukwe burabaye. Ubukwe burabaye. Bagiye Burabaye. Birabaye. Babonye umukazana. Ngo ngiki? Nyirabukwe rengo yakiri umukazana. Harana numvishe umuntu yaravuze ku mugabo wawe wari umumizi. Yapfa ahubwo. Ngo ngiki? Ntabwo ujya kurega ndiga iki? Namwijyane so ujya kumujyana kuri ejo namwikoreye ko Ase kuki ko mba ndeba kuki atananga. ufuhira umugabo wawe, mwana? Erega iyagukanze ntibintura, iyagukanze ntabwo ibintura. Njye narakanzwe, mfite ibyankanze buriya. Kituko yavuze ngo iki? N'ikidumu ngo twarakanzwe. Ninde? Ni Gitoko. Ni Kitoko, ni Kidumu? Ni Kidumu yavuze. Ngo ngiki? Ni ayifatishe fresh. Ayifatishe fresh. Cyane, ayihagarike neza, ayiconge neza rwose. Bagiye kugushyira ku cyangwe kabisa. Cyane. Baza Kwiteresha icyangwe. No kunshyiraho icyangwe rwose. Ubuse nujya iwanyu bazakumenya? Aha, Imana niyo izaba indeba. Ntabwo bazakumenya. Ntabwo bazamenya, kubera ko ugiye kumforoma. Ngiye? Cyane rwose. Ngiye? Kumforoma. Ngewe? Cyane. Ngese ningire kukogosha? Ntabwo unyagusha, ariko niwe ubimubwiye ati Nyabone. Mushyira ahabona. Muvane mu mwijima, umushyire ahabona. Mushyire ku cyangwe. Imana rwose ikongerere. Nyagasani. Agushyire kuri show. Dore ngo mushyire Kuri show. Kuri Show yumve. Shoni, shoni igiki? Yumve show. Cyangwa ni kuri showbiz? Ni showbiz. Ni kuri showbiz. Showbiz. Noneho bazanyicira nzira. Wabonye Tyson? Nzirinda kwicarana nawe. Reba Tyson. Nayibonye. Baramukwebye. Kandi bari hafi aho ngaho. Oya, ni utuntu bari bavuze tutari two tudakwiriye. Ni Iki? utuntu bari bavuze. Bari bavuze ngo iki? Oya, nzabikubwira tutari kuri kamera. Wabonye ko bamwogoshe Tyson sha. No nkongore. Iryo ni ishyari. Iyo cyane nta kintu. Jaruze sha. Yamukura. Bose babona umuntu bogoshera mu rugo. Amukura hese? Ni ukujya muri hehera harya ngo Convention. Bayita ku kazu k'amazi. Ehe. Uri Aho kwiyumva ukorera? gute? Oya. Nkorera ku mujyi. Ndabyumvaho neza. Urabyumva? Ku kazu. Ndabyumvaho neza rwose. Hajya niyo ukorera? Uzi inyogosho bagushyizeho? Hagana he? Uzi ukuntu bimeze? Yesu we! Reka tube twiganiriza abantu badukurikiye rero. Yego. Hanyuma se wewe baragushyiraho iyi nyogosho noneho? Reka ngera- Iyegereza akamikoro. Oya, njye ntabwo ni We ni ukuringaniza. ukuguconga. Ni ukuconga, akawuringaniza gusa, akawugira uringaniye kuko agenda biringaniza ntibisumbane. Njye ntacyo awukoraho kindi uretse kugenda akundinganiza gusa. Naho kamera nk'inkumi. Aha inyuma aha ngaha ntacyo yakoraho rwose. Gusa aha kwa ni hano gutya gusa gutya. Araguconga umere nk'agakumi. Ubundi hano hejuru gutya rero ni ukuringaniza, mbese ntibibe bishokonkoro nyine. Kumwe umusatsi bizamuka bikaba byinshi, ntabwo mbikunda. Ingo. Kuki utabikunda se? Oya, uringaniza ube ujye muri moyenne. Ese ubundi ureka mbwira, uheruka kwiyogoshesha ryari? Ubundi uheruka kujya kuri tondeuse ryari? Ariko buriya njye njyayo. Oya, ntabwo ujya ujyayo, ugenda. Iyo mfite aho ngiye kugenda bikora. Ni nk'iki gishobora gutuma yenda ushobora nko kujya kwiyogoshesha? Mba ngira ngo se burya kenshi umusatsi nubwo we bamwe bikunda. Ye ku ruhande mbona imisatsi ari imyanda. Imisatsi byinshi mbona ari imyanda kuri njyewe. Ese wowe kuki udatuma bakogosha Tyson? Tayizo ese ko yako ari y'abagabo, ngenda umugabo. Hari inyogosho se y'abagore uzi biyogoshesha? Yewe, ngewe banyogoshe bogisi. Banyogoshe bogisi. Bakogoshe? Bogisi. Bogi derrière. Bogi derrière. Ubu ni bazanye parufe yo gushyiramo. Bogi derrière. Ewana. Bogi derrière. Ni iy'abagore se? Ewana. Uretse ko ntabwo ari iy'abagore gusa. Erega hari ikintu icyo bita ivugurura. Ntabwo ubundi nta bintu by'abagore bikibaho cyane byihariye cyangwa ngo abagabo. Ntabwo ibintu bijyanye n'inyogosho n'umugore yakwitereshaho inyogosho. Uretse ko nyine biba bitandukaniyemo mo gake. Ariko ubundi bogi derrière n'abantu b'abajeni b'abasaza gutyo ba. Bogideriyeri. Bayitereshaho pe. Ariko urumva ko n'amasegonda ari umusirimu, yari avuze ngo bogideri, ngo ni bogisi, ni iki? Bogisi. Amasegonda ararenze. Umuntu wampagurukije kuri terrain nkavuga nti reka nze mukubiteho inyogosho. Sinakubwiye ko ndi umufana we se? Ndamufana cyane rwose, ndamukurikirana rwose. Harya ariko ni oya, uretse nako. Amagambo yakubanye menshi nawe. Ndabikubwira turi inyuma ya kamera. Yego rata. Bidatuma Hari abahaguruka. Arakwibye, Aniseta arakwibye, akwibye, arakwibye. Aranyibye. Uyu ngore ashaka kwiba n'inshuti se? Oya, urumva ko bashaka kugutwarira umugore. Oya, Ariko wamutwara nkunda nawe. Rukundo rwose, ubantu nkunda. Ngo ngiki? Nkunda Rukundo ko abivuga, yabivugira aho ngaho. Ngo ndiki? Urukundo arashaka kuduteranya. Ngo ntavuga ngo iki? Yavuga. Anise. Pe. Ari haza nk'ubufuru 20. Hazamo. Fana, Wamubonye? Sibyo amasego. Ngo harya Ubundi asanzwe ari umusore, ahubwo ari ngo umusaza se. Barakogosha ngo inyogosho ngo imeze gute yewe? Niko ye. Yego. Ngo ni Tyson. Ngo barakogosha inyogosho imeze ute? Ubwo nabivuyemo abizi, nabimubwiye. Ngo bogi? Ehe. Ngo ni bogisi ni? Bogi. Bogi. Dore baragushyiramo iki kintu bari gushyiramo muri Aniseta. Nge nashyiraho bogi. Bogi ntuyizi se? Bogi hano ntabwo bagiye bakoraho do. Oya. Hano ushaka kuwutwara gake hano gutya. Aha, hano waca gutya ukawukoraho. Ukawutsika hano. Bogi derrière. Bakayita? Bogi derrière nyine. Nawe urasobanutse. Ukuri pe. Niko. Urasobanutse rwose. Yewe, ndabona bidasanzwe kuri Tyson kwa Niseti. Ahubwo se Ingofero hasi. Bajya gushyiramo ingofero se? Karame. Ubu ngubu wari ubizi ko uri bubone nkugezeho koko? Ahubwo njye na urwego natangariye Uwiteka. Wajyaga umbona witambukira. Ubona Wogosha ndi mu ariko. kazi. Ari mu kazi nawe. None se ubwo nawe ntiwambaniye, urambona ukaza ugatambuka, nta no kuntera peace. Peace urabizi? Uretse gato, banza wogoshe utatu mukosa, icyo ntazi ni icyo wabona. Ntacyo utazi. Na Shotokan ndayizi maze. Ngo iki? Shotokan. Shitukani bayita imeze ute? Uko nawe uyinkoreye. Oya, njye nari impunzi. Nkaba nabaza aho ngiye kujya nyine. Njye nari impunzi. Shotokani bayita? Guteguza. Shotokani bayita? Ndakubwira ko turi hariya hepfo nibyo byiza. Uranyereka shotokani. Ndakwereka ko nyigarukiza. Hello. Hello. Masegonda we. Kutitaba. Karame kabiri. Iracyari mu masegonda cyangwa byageze mu masaha? Mu minota. Abihindure gute se? Muzavuge uti mbarimo mbazi, none mujye mumpamagara mbarimo mbazi rwose, ntacyo Tujye bitwaye. tuvuga kuri mbarimo mbazi. Rukundo Empire, mbarimo mbazi. Rukundo. Washaka kutubona kuri sa. Se nje twavuze ngo umaze imyaka nk'iri nka 20 Nk'ayo wita. mazina bayitira iki koko? Kandi ari we wayiyise. Oya, ni abantu bakunda kuvuga ngo mbarimo Shaka akandi mbazi. kazina tukwita. Ubu numvaga ashaka kuba mwampindurira amasegonda. Ugume Na Nyarukaga mukaduhindurira. Inde? Abakundanye Imana ibishaka. Ako mukumye muvuga gutyo. Bogi derrière ukuntu imeze harya, ngo ni bogi derrière. Ah, Niko ndabona bamwogoshe. Numvise bavuga we ngo niyo ashaka isoko. Iyi niyo bita bogi derrière. Oya. Iyo ngiyo Iyi ngiyi ni Tyson. Tyson. Tyson ni inyogosho bari kukogosha, wayibagiwe. Bayita Tyson. Wayibagiwe. Oya. Nta ngofero. Ntabwo Ahubwo ni nayibagiwe. ingofero Uzi ukuntu umeze? Yaho ndabona Wayi musore. sindeba ariko ndabireba. Amasegonda yagukundaga kangahe ku ijana se? Sha, ni kenshi. Ugereranyije ni nka kangahe? Ankunda sha, ari nk'inshuro zirenga 15. Oya nyine, urabona ushobora kuvuga ngo ni umubare uyu n'uyu ku ijana. Ubona ari nka kangahe? Ankunda. Agukunda nka kangahe ku ijana? Sha, ankunda buri rwose igihe cyose. Aragira ati, Ku mubare 100%. Ndi kukubaza umubare. Umubare ku ijana. Arashaka kumenya. Ushobora kuvuga uti ni 10%, ni 20, ni 50%, ni 80, ni 100%. Nibyo ashaka kumenya, ikigereranyo cya kangahe ku ijana. Navuga ko ni 100%. Ni 100%. Cyane. Ubu noneho hagiye kugukunda 100 na Noneho ukuntu ubaye agasore, Cyane. urahita gukunda nka 500 cyangwa miliyoni. Cyane rwose. Nemera gutya bundi twe. Uri kumva? Ndabyumva. Uzi icyo Uretse noneho bagushyiraho umucongo, nyagasa. Ngo turumane. Cyane rwose. Nugera mu nzira barakwica. Kandi nzabakubita. Aha. Zawirebera. Imana niyo nkuru. Ugapfa. Akoze rwose. Ugapfa. Ugera ubwe nawe mwicaye mu bivuga naho murashaka urupfu. Urukumva ko bari kugushaka gutwarira umugabo kubera Urashaka gupfa. kubera ko abaye mwiza, uzi kumva ukuntu bari kuvuga. Oya, urashaka gupfa se? Ugenda ubwira na bene wanyu mufatanyije uwo mwuga wo gutwara Oya, ibitabo buretse. by'abandi. Oya, barabihorere ni Buretse. n'urwenya bari gutera, bihorere. Warwanya uraza muri 50 namucurangiye. N'urwenya bari gutera. Ntabwo ari rwo, ndabazi bariyegera. Urabazi? Eh. Nyagasani. Ndabiyiziye mu gikundi cyabo. Babwira uti mbarimo mbazi sha. Ha! Oya rata, nayo kwibwiye, uzi ko ntabeshya kandi uzi ko ntari umugome. Dore nguyu ngufashe byonyine nta kuvuka kuburana. Yegereza akamikoro babwire. Ngufashe gusa ntabwo byajyamo muri kumwe. Biri kujyamo, byihorere. Uyu yabikingirije. Birajyamo, byihorere. Ngufashe. Bimwe byayo mujye umujyana he wagiye gukunda abandi. Sondoje ugaga kuri kamera nkagutera. Namukunze bareba. Ngwino ngutere ikorosano ryumve no mugera umwe gusa. Ngo gwiki? Wambukane rwose ujyane urakina ubonye ibyo ukina nabyo. Uwo mwajyanye mwaramugaruye, uragira ngo n'abanya uboneho uwo mwatwaye mwaramugaruye. Sibyo? Urabyutse igisebe cyawe igihe abagabo mwatwaye. Bihorere, twikomere. Ubonye ibyo ukina nabyo. Bashaka kugutwarira umugabo ngo. Wapi, nibagenda ibyo nabimenye mumujyana se ngo mumutunge. Nibanyagiye bakayagira mwebwe, shaka umugabo ari uwanjye nzamura uwanjye we. Ese ubundi baba gushakira iki ku mugabo Mu mwana? masasu, mu nzara. Hanyuma se utu tuntu noneho usizeho ni uduki? Utu tuntu, ewana, utu tuntu batwita mama yake. Mama yake. Ewana. Utu tuntu batwise. Tunuwe. Cakaca. Utu ni mama yake. Eh, wagarutse, ni utuntu ndi two hano ku mu muhanda kiganiro. nyine. Wagara duhangane, uwo mwajyanye mwaramugaruye? Twita Ariko nyine ikiganiro cyo gufuha nabimenye. Maze ubundi ibintu Abagore bafuha bagatoye waraguwe umugabo se ko ari nk'inkoko, inkoko itangiye gukundira. Ase abantu bashaka kukwibira umugabo barashaka Oya, bashaka ni iki uko bundi? Turiganira, ntabwo ibyo mbirimo. Ndamuguhaye ngwino umujyane. Ese ubundi waje hano mu kiganiro, niba ushaka kuvuga ngwino hano, niba udashaka Ngwino kuvuga bazamuguha. guma aho ngaho uceceke. Ariko bimeze? bazakandwa. Twikorere ikiganiro. Hanyuma arata mama yake ndakumva. Ne umugabo bamushakaho iki? Hmm? Eh, Umugabo wawe? Bamushakaho iki? Kuki batamutwaye atariyogoshesha? Babonye bakubiseho. Ataniyogoshesha ngo Babonye bakubiseho. Aravonte. Bashyizeho Tyson. Cyangwa nturabibona? Ariko ubundi impaya. Ibi ni byo. Ntabwo uribona ukuntu uri gusa. Bavuga ngo hahiye. Ntabwo uribona? Nabibonye. Kandi utari kwireba. Indorerwamo nayo nariko nayo nabona. Ubu ni njye ndorerwamo yawe. Cyane. Urabyumva gute, ndi ndorerwamo yawe cyangwa aba ari amasegonda ubikubwira? Egera hano, haguruka. Maguruke. Haguruka umwegere. Masegonda yakubwiye ko yakurebeye. Mwegere, mwegere, mwegere neza. Uri kubona bimeze bite? Tuma Gutya. ndimo guseka ahubwo. Gutya bamwogosha, uri kubona bimeze Ni gute? Tyson. Hmm? Special. Egezaho akamikoro. Ni Tyson special. Tyson. Special. Tyson. Special. Tyson. Special, Tyson special. Si. Tyson special. Ubu urimo urumva sho. Ngo? Urabona sho, abagore bakurwaniye none ndagukura hehe? Ndagukura he? Uramukura kandi uri kumureba. Kutambwira se ubwo kuko urabye chéri, urabyemera kujyana? Arongo ucikira. Chéri, urabyemera ko abagore bakujyana? Kare kare, bazabaza inyoni. Eh, mwana, barababeshye. Umuntu ushaka kunjyana yabituruza he? Yabiturutsa he? Yabituruva he? Yabituruva he? Yabituruva he? Yabituruva he? Yabituruva he? Yego ye ni. Yabituruva he? Wazabaze n'inyoni. Ngo yabituruva he? Bazabaza inyoni. Subiramo. Cyangwa intashya. Intashya bayibaza gute rero? Intashya niyo iza ikahita iza yakugeraho ikahita yenora igenda umuba ibabi, none rero yabivana mu zihe nzira kugira ngo aze? Amasegonda reka aye kuvuga ngo kumwogosha kumwe. Ariko se we simbona ubwanwa kutabakuyeho, ukaba nk'uri ubwanwa bw'umugabo bitewe n'iki? Njyewe? Ese sindi umugabo? Vuga ngo karimo akaba nisubira nigendere. Aga? Karimo akaba nisubira nigendere. Akahe? Uyu mugabo wanjye mumugize mute? Uyu bamutware bya bigore byanyu ibintu hari umugabo bimwe byananiranye bya bigoryi. Ese njye hari Ibigore umugore by'ibigoryi ngira. byamubaye ngo biramutwara. Kuki batamutwaye Ngo mbere? ngewe ngo ndi umukecuru, ngo nimvemo. Areka abaye cyoke umwaka byara. Ariko ntumureba wowe. Ngaho. Ushaka umusoma nawe abari no kumwogosha se? Nyine. Reka n'uwawe. Uyu ni uwanjye. Ni bucura mu bagabo. Mombebe sha. Iyi ni inkogoto sha, iyi ni inganzo we. Ngo ninyi? Ni inkogoto, ni inganzo iyi ngiyi. Nyagasani. Nganzo we, uri inganzo koko. Yego. Nganzo we, uri inganzo koko. Yego we. Nkogoto we, uri inganzo koko. Yego Mugabo ku cyuma we. cyanjye we. Cyuma. Cyuma we. Cyuma. Cyuma. Cyuma, cyuma. Cyuma cyanjye. Urakaraba Imana, Imana yanyihereye. Yego we. Akaraboneka ataha katuhiwe. Yego. Ndakuhiye. Ariko burya rero sha, uzi ukuntu wabaye. Yego ko yewe ugiye kurongora koko, ugiye Nawe kwerekana. usetsa kubi. Ariko sha, ariko nyine Asetsa ikibazo. kubi. Buriya mukwa byare kuriya. Uretse bakubaza. Amasegonda. Uretse bakubaza ikibazo. Ubundi ni ubwa kangahe yiyogoshesheje gutya, inyogosho nk'iyi ngiyi Ubu ni ya Tyson? ni ubwa mbere waje Ntabwo ibyo wabibaza Urandebera amasegonda. umugabo Ntabwo ibyo ntureba? wabibaza amasegonda, urabibaza ubaze. Se, impamvu ndi kubaza amasegonda nuko ari we umureberera inyungu ze nyinshi mu bisanzwe. Mbere ntabwo Ari babanaga. kumurebera. Mbere ntibabanaga. Ahubwo bazi uyu mugabo. Uyu mugabo. Bamwita yitwa Niseti. Aniseti. Iyo nsakuzo bita Dayizoni. Arakubajije ngo kuva wabaho wakwitwa Niseti, ni ubwa kangahe wiyogoshesheje gutya? Ubu Ni ubwa mbere. Uretse gato. Nyishyirishaho ni ubwa mbere nayishyizeho, ariko ubu ni ubwa kabiri. Bari Ubwa bayikoze kabiri. neza nka gutya se cyangwa? Ubwo ndareba indorerwamo, ndebe ko uwo nyakoze Dayizoni n'iyi ngiyi, ndareba irenze iyo ariyo nyine. Yewe birarenze. Cyane. Urumva. Icyo gihe wari wayogosheshe ugiye he? Ubwo nari ngiye ahantu kuririmba. Kuririmba mu rusengero cyangwa ku muduri? Nari ngiye gusenga Imana, rero bazakaza akasatsi gakeya k'akamegemeye. Wari wabatijwe? Niko shera kuvuga. Nari narabatijwe. Warabatijwe? Narabatijwe. Uzi ukuntu uri gusa? Oh, cyane. Bahita bakwiba. Wa mugore nahiya kare. Ni ugusenga ntabwo. Nubwo. Ni ugusenga cyane. Kubera? Kugira Imana yitambike nyine bya bigore bya bimwe birungarunga. Kandi ikibazo cyabo niyo babanyambuye ntabwo babatunga. Reka da, ahubwo babonye iboro. Ngo iki? Babonye ni iminsi mikeya, ubundi bakamukubita muri serekire bakajya gushyingura. Vuba vuba. Erega ndabikubwiza ukuri, ntugenda kubeshya. Ntabwo ari uwa Ntabwo wongera kumubona. Niko. Iyo bamutwaye? Uyu ngo bahamagaranye ahubwo kabaye. Gute se kandi? Umugabo wanjye birarenze. Ku mugabo ngo iki? Umucongo uko bawita mama yake. Umucongo wahita? Mama yake. Mama yake. Mama yake. Ubutaha ni ukuvuga ngo ninzajya njya kukogosha, nakubwiye ko iki gikorwa ari igikorwa ngarukamwaka. Sanga so wankize. Urumva, ubwo nindamuka nongeye uzambwira uti nshyiraho umucongo witwa Mama. Uwo basaze. Mama ngo yake. Ngo? Ngo mama yake. Mama. Ngo mama yake niko maje avuga. Inyogosho bayita? Ngo mama yake. Oya. Buretse gato, inyogosho bayita? Reka numve iyi. Buretse gato, mbwira inyogosho bayita. Ngo nyogosho yake. Eh? Ngo nyogosho yake. Inyogosho bayita Tayizoni, umucongo bakawita mama yake. Yego, inyogosho bayita? Dayizoni. Inye? Dayizoni. Da. Dayizoni. Umucongo bakawita? Ngo tuve yake. Inyogosho bayita? Ngo mama yake. Mama yake. Mama yake. Hanyuma umucongo? Mucongo bayita Dayizoni. Ariko ntutinde. Okay, kabaye. Inyogosho bayita? Niseti. Naam. Kabaye, gira icyo Kabaye. ubwira abafana noneho rero. Avuze ko yitwa Dayizoni, Dayizoni. Nye. Dayizoni. Reba hariya imbere. Iyi nsokozo anshokoje ngo yitwa Dayizoni. Inyogosho bayita? Dayizoni. Tayizoni. Dayizoni. Tayizoni, ntabwo ari Dayizoni. Dayizoni. Iyi nyogosho bayita? Dayizoni. Tayizoni. Umucongo? Ngo mama yake. Kuri kamera hano. Kimeze ute? Imana ihagarika abantu bandwanyaga nk'ibi bintu ninjiyemo. Ntabwo ari imyakoragimo, ahubwo natanze umuti ku bantu bose. Uyu ni umuti. Uyu ni umuti. Hanyuma basoje kukogosha, sibyo? Basoje kukogosha, ubu ngubu ugiye kugenda hano kubera ko uri mu rugo, n'ubundi urakarabira ahangaha mu rugo mu mutwe. Mbere na mbere ushobora kuba, reka mbanze ngufotore, sibyo? Mbanze ngufotore kugira ngo ubanze unirebe, sibyo? Ubanze unirebe urebe ukuntu uri gusa, sibyo? Ni wirya nzagukubita umunyafu utabizi. Ngo iki? Usinziriye. Reba ukuntu umeze. Ntabwo Uri kureba Eh. ukuntu umeze. Wibonye? Ndabona ari hazima rwose. Ndabona ari hazima. Oya, reka turebe. Reba ukuntu usa na papa wawe. Ushaka kureba ifoto kandi uri kumureba n'ubundi. Oya, we nabirebe. Eh? Asa nasa, ariko shaho mwana, uyu muntu Uri gushaka kureba ifoto kandi uri asa kumureba. na papa yankundaga kubishaho we. Wabibonye? Papa Ni gutyo uri gusa. Uri kubona byagenze gute rero? Ababyeyi barankunda cyane. Ni fraîcheur. Ni? Fraîcheur. Fraîcheur. Ni fraîcheur. Fraîcheur. Hanyuma nonaha tuvugana, uyu mujama umaze kukogosha, ndagira ngo yegere hano imbere ugire ikintu umubwira. Akugize neza, urasa neza, urumva? Wabaye mushya. Mbese nta kibazo, ubaye mushya. Naze hano rero gira ikintu umubwira nawe akumva. Rwose Imana izamuha umugisha rwose, aza Imana izamugenda imbere, tuyigende inyuma. Eguka, nta kibazo, eguka, eguka. Tuyigende inyuma kuko ibyo akoze ni byiza, azabone n'abandi bagenzi benshi. Abagenzi. Abandi abantu b'abakiriya mbese ajya bogosha buri rwose, nawe abone kuraje. Umugisha. Umugisha w'Imana rwose, nta kintu kibi mwifurijeho. Ikintu mwifurije ni ko ibyo akoze Imana imwongerere, imuhe umugisha, azabone n'abandi bantu abogoshe rwose nk'uko yabitereye ikikumwe. Imana izamuha umugisha rwose, nicyo mwifurije. Izi nyogosho gushyizeho uracyazibuka? Azazibuka. Inyogosho yitwa? Imwe yitwa ngo Dayizone. Ni Dayizoni. Dayizone. Aho umucongo? Umucongo. Mama wangu. Wewe mama. Mwingine mama wangu. Ngo iki? Mama yake. Mama yake, mama yake. Mama yake. Hanyuma rero reka tuganirize uyu mujama, yavuze ko ari umufana wanyu. Yavuze ko ari umufana wanyu rwose, abafana kandi abakunda. Reka muhe mikoro nawe agire ikintu ababwira. Ubyemera namaze kwemera n'isi tumubana se nawe ubona wundi. Ntabwo uri kumva iby'abagore bari hano inyuma ya kamera ko ngo baratwara umugabo wawe? Bo ngeze ndi nkabo. He, ugenda neza, ndi umugore uteye ukwanjye. Ngo? Birarenze, njye nteye ukwanjye, sinayibe, oya, nta natwara, ntabwo byashoboka ibyo bintu. Ngaho rero kaduhereze ijambo n'umusore agira ikintu ababwira, then noneho tugane ku musozo nawe bagukorere. Yego. Fata mikoro. Urakoze Uhaye cyane. ikaze. Urakoze cyane. Okay, murakoze cyane. Aniseti na Masegonda, ndabakunda. Ni nacyo urumva nabivuze ntangira. Ndabakunda i couple yanyu, ndabafana. Ndabakurikirana kuri social Yego media rata, buri- Niyo mpamvu nafashe ibikoresho nkavuga ni ndagiye ubundi ngere kuri terrain neza, ndebe Masegonda na Aniseti, iriya couple ya mbere yahogoje abantu. Rero ndaje mbagezeho, mbakubise umucongo, nawe ngiye kukugeraho abafana, urumva? Ni naje, ariko kandi n'ubutaha nzaza. N'ubutaha uzaza. Mu kwa 8. Ewana. Sawa rero. Hanyuma rero mbere yuko yenda agenda, uretse mbaze nawe mubaza akabazo kamwe. Hari abantu benshi bakomeje kwibaza kuri couple yabo. Wowe couple yabo urayibona gute? Uko wababonye urayibona gute? Iyi couple rero ni couple idasanzwe. Byantunguye, ndetse byarantunguye kugira ngo nyine mfate no n'icyemezo cyo kuza ahangaha mbyemere. Wowe wabyumvaga gute? Ubundi nyine nabonaga abantu bakuze batwika gutya, nkibaza ubundi iyo ni couple ki? Ni couple nyabaki? Nkavuga nti ibyo bintu bibaho? None naje nza kuri terrain ndareba, nabonye ari ibintu bidasanzwe kubona abantu bakuze bakundana. Nagumye ndeba urukundo bafitanye hagati, urumva? Birarenze. Abantu bashaje Oya, bakundana gutya, icyo nababwira cyo, urumva, nababwira ngo Aniseti, Masegonda, mugumye mukundane nk'uko mwabyiyemeje n'imbere y'Imana. Numvishe mumbwira ngo murashaka kujya imbere y'Imana naho kubigaragaza. Imana izabagenda imbere. Kandi Sibyo? uzabona hari gaho mura. Murantumiye. Azaba hari. Iyi uruhare, oya, urimo uzaba uhari. Barantumiye. Na impaya ni Nzaba mubiri mpari. imbere. Nzaba mpari, sibyo? Azaba ahari rwose. Bose. Reka tubashimire rero, reka tubashimire, n'ubundi n'amasegonda nawe bamugereho, bamusukure nawe.